Hey, iri ndaza kukuvugisha nta ribi. Ndaza kukuvugisha. Uze kumbwira aho duhurira nta ribi. No. Haribi. Garanye. Ariko nacyo ndaza kubigukorera. Ndaza kubigukorera mfite bitanu gusa. Ndabigukorera. Kamera yagufashe. Bivaho ariko amafaranga yarabuze nanjye ndabizi. Nimutegeshe imbwa inyama. Amafaranga yarabuze ntabwo namurenga. Ngo yaramaze kuyabarira. Bigize uko umva. Eric ngwino man, Eric ngwino. Ngwino ngwino, twa turimo turakina mani dore kamera yakubonye n'ubundi amafaranga. Oya n'ubundi kamera yamubonye yafata. Kamera yamubonye yafata. Dore kamera ngiri. Umuntu amafaranga yatanye turimo gukina kuri Franka n'umuri Franka twa turimo kamera yakubonye rero mu bundi musaza. Uze ngo n'ubundi kamera yakubonye yatoraguye. Hanyuma niba yambonye. Nyine amafaranga yawe. Mwari muri kumviriza. Mwari muri gukina mubishaka sibyo? None nanjye nayatoye mbishaka. Sibyo? The Choice Live. Alright, reka ngususe kandi wikaze wowe wahisemo kubana natwe kuri The Choice Live kabiri, and of course njye ndi wa muhungu wa JJ Mubera, umuhungu cyane, umuhungu sana. Tuba tugenda tubana rero mu turu twinshi tuba tugiye dutandukanye. Mwambwiye ko ngo Praka muzikumbuye. Ubu nagarutse. Nagarutse ngo bakubitira mu kabuga, bakubitira convention nanjye mba manukira mu kabuga ka Musha, bakubita ibintu gake gake. Za pranka zose nabahaye mbakubita n'izindi zigiye zitandukanye. Uyu munsi rero tugiye kubigenza gute? Tugiye gufata inote y'ibihumbi bitanu. Bitanu by'amanyarwanda. Inyama. Fura ya beneri we. Wayibonye? Banza uyereka abantu neza ariko babanze bayirebe. Iyi note turaza kuyita, murabizi umufungo warabuze. Turaza kuyita turebe ni social experiment, turebe ukuntu abantu babyitwaramo. Ese koko abanyarwanda ashobora gutoragura amafaranga abona uyataye akayagusubiza? N'ukuntu amafaranga yabuze cyangwa yaryamaho nawe agahita avuga ati naryamo n'akanusu k'inyama. Alright, turi mu mihanda ya za Gikondo rero ahangaha tugiye kureba uko abantu babyitwaramo, tugenda tureba abantu bagiye batandukanye. Wowe gumana natwe, ni The Choice Live. The Choice Live. Gahunda ngira ngo umunamba nayibabwiye ariko uku nguku ni ukugeregeraisha umwana w'umuntu kumusoma, ntabwo biba byoroshye. Nanjye ugerageje ahangaha nshobora kuba nanatsindwa. Ibintu ni hatari. Ibintu ni danje. Reka ndabona umujene ahangaha rwose wibereye hano. Ibatwaye imyanda umukobo ise. Iri ndaza kukuvugisha nta ribi. Ndaza kukuvugisha. Uze kumbwira aho duhurira nta ribi. Ndakoherereza. Reka nshake, mfite nka bitanu, nshake ahantu mbishyiriraho kuri ntuza. Mbihe umu ajenti. None se. Musaza, urumva ntaya mafaranga hano naje amafaranga nyafite. Aha kandi ari wongoreye mu mufuka. Aha ni wongoreye mu mufuka. Ntari kuyabona se. Nyine rwose nta wundi muntu uciye muri uyu muhanda. Aha hantu ni wongoreye mu mufuka. Kandi amafaranga naje nyafite njyewe njye nyafite. Ubu ntago ari aba. Ubwo se undi muntu uciye aha ngaha aciyemo iminota ingahe kuva aha ngaha ngera hariya ruguru mani. Umva reka mwereka wowe. Aho wisake neza uyu mufuka wawe cyangwa uri amafaranga umusaza do. Aha niwe nkoreye mu mufuka do. Nta n'ikindi kintu mfite mu mufuka. Kandi aha niwe nkoreye mu mufuka, nta n'iminota itanu inyuzemo, nta n'iminota itatu nako ngeze kuri kiriya cyawe. Wowe wivunika sibyo? Uri no kundira igihe already ubu ngubu ufite ibintu byinshi cyane byo gukora. Amafaranga wataye hano cyangwa hagiye none se umusaza.
Fasha mani, fasha kubera ko ni nayo mafaranga nari mfite yo kwishyura inzu nayo. Fasha iki mwana? Urumva amafaranga ataka yame. Eh? Amafaranga ataka. None se kahanga hari wo nkoreye mu mufuka mana. Ndasubira inyuma ugende ubaza abantu bose. Ndasubira inyuma kandi arahana nakoreye mu mufuka. Ari giye gusa batayamo. Batayamo. Ari hano nakoreye mu mufuka mana. Bebe neza kose. Bebe na hano turutse ntago. Cyo kubataye imbere kugira ngo. Aha niho hano. Yewe nurutari areva amafaranga nyafite ngo ndimo ndashaka mu agent ngo yanshyirireho nyoherereza umukobwa itwa turimo kuvugana urumva aha niwe nkoreye mu mufuka urebe neza urebe aha niwe nkoreye mu mufuka urebe neza no no kudi urumva aha kuri wo hantu hariyo mu mufuka kweri kembere biri hajya rero ngo nibaho mutamufuka none se nani ko ari wowe muntu waruranga musa ko ari wowe muntu waruhari kweri ko ari wowe muntu musa kwari wowe muntu hari ahantu niho nkoreye umufuka ho nyine nande hano nigeze nyine kandi nta wundi muntu uciye ahangaha n'ubundi minota ngeza ahangaha nani minota ibiri nyuzemo mama igiti cyawe ugerageze ugende ubaza abantu bose mu muhanda arimo abantu benshi hari aho usubaze n'ahari aho usubaze mu muhanda kandi hari ariwo nkoreye umufuka nari mfite stress mfite ibintu byinshi cyane mugiyemo no kubona amafaranga aracyari ikibazo ikibazo cyawe nimba hano hari abantu bangana gutya buri umusaza umusa umva mani umusa nta minota ingahishije ntiva hariya kugira ngo nta n'iminota ibiri mu kwe nuri no kubesha umutwe kwanjye nifite nta minota ibiri mu kwe aso umusa umva umusaza wanyumvishe kweri washyize n'imiyaga urumva njye nakuru nagize kumbwira ngo uri guturuka ari ngo utaye amafaranga n'abantu bose bari guca mu muhanda gukira mbese bahe bantu mani hariya ko nta n'iminota ibiri iciyemo hariya ko kuba nta minota nta wundi muntu uciyemo kuko iyo muhanda gucya mfanga ahita ngarura mu muhanda kuba nta minota ishize mani washyizemo imiyaga kuko mbona nawe uri umujeni n'ubundi nkanjye ndabyumva ariko urumva kuba wameze gitanu cyanjye byakumarira iki kweri nubwo wacakaza nta kintu kirimo umusareka tureba ntabwo mvuze umujura ntabwo mvuze ko uri umujura ariko nyine nyumva kuba nkoze ni hariya nkoreye mu mufuka honyine ni hariya ariko ntabwo bivuze kandi ni wowe wari uhari nta wundi muntu uhaciye wese washyizemo imiyaga kweri ngenda kuneza n'abantu ahubwo sibyo ntabwo umusaza nakubwiye kuneza abantu bashobora kugira ngo uriho ngende igisambo ntabwo nakwise igisambo bro ntabwo nakwise igisambo wabona uri kunkurikira ntabwo nakwise igisambo kabisa ntabwo nakwise igisambo ngira ngo mbika sibyo mbika inzira zawe ndeke ngende ikizaho siko bimeze uvishe kweri uhanuvishe kuko icyo gitanu ko ari kintu ucungiraga imbere n'inyuma ngiye wumva iki byagenze wanyumvisha ko ya mbanu babarira kabisa babarira kabisa wanyumvisha babarira bigendera eh muze wacu tukakubaza ukadufasha twese ukatu uyu mukoboyi muciyeho yicaye hariya ku muhanda sibyo wenda uri umuntu mukuru nawe uraza kutugira inama uratubwira uko byagenze wumve nawe ushyire muri logique ushyire mu nyurabwenge muciyeho yicaye hariya ku muhanda none umutipe ahita ampamagara kuri telefone yari ari kumbwira ngo mwoherereze amafaranga nari mfite amafaranga ibihumbi bitanu mu mufuka mbere n'inyuma niyo nari mfitemo niho uwo mutipe yari yicaye niho nkoze mu mufuka gutya nkuramo telefone nta n'umunota uciyemo ngeze hariya ku cyapa umutipe nawe umbwiye nti ndimo ndashaka umu ajenti kiriya amafaranga nyakoherereze nkoze mu mufuka nsanga ya mafaranga aratakaye bivuze ngo yatakaye nkoze mu mufuka hariya kandi nta wundi muntu uciyemo nta n'iminota ibiri yari iciyemo mpita nkatangaruka inyuma umutipe ndi kumubwira ati wamfashije kuri umujene mugenzi wanjye byibuze ukansubiza gitanu cyanjye ko muri nta gitanu ko kitakubakira urugo musaza none se ngiye mubaze ngo yabonye ntura amafaranga yaho mubaze icyo kibazo ubu ni ubwesiko nyine niba nta wundi wahanyuze ni ubwesiko none se ngiye amafaranga nato nta wundi muntu unyuze mu muhanda ni icyambere nyine ni bebe umuhanda abantu benshi bari guca umuhanda ni benshi niba bari kunshinga amafaranga nta bantu nta muntu uciye mu muhanda nta n'umunota uciyemo rero mugira inama nimba z'ibitanu kandi ari kugwakanira kandi nta wundi muntu yambuye kandi niho nkoreye mu mufuka gutya aratakaye rero hemero yahebe kuko urabona nawe yarayakeneye ahubwo wamfashije kuko uri umujene mugenzi wanjye sinatayaguha kandi nawe nabonye nta wundi muntu wahanyuze nta wundi muntu uhanyuze nta n'umuntu uduciyemo nta n'umuntu uduciyemo none se uba arabeshye ushaka kumfatira ubu se naba mubeshye ubu se ndasa n'igisambo muze ubu ndasa n'igisambo ahubwo uyu nguyu yari adukeneye ageze amahirwe we niyo mujya amahugu we niyo mujya amabwiriza ukora umwebwe umusa nshingwa n'izamba umusa shababarira rwose gira twumvikane umusore twumvikane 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 twumvikane
ibagize amahirwe namfashe rwose namfashe rwose kumvikane rwose ngwino twa turimo turakina bani dore kamera yakubonye n'ubundi amafaranga Oya nubundi kamera yamubonye yafata. No. Kamera yamubonye yafata. Dore kamera ngiri. Umuntu amafaranga yatanye turimo gukina kuri Franka n'umuri Franka kwa turimo kamera yakubonye rero mu bundi musaza. Inote wayigigiye wayigigiye ko mwana reka nkwerekane reka nkwerekane n'inzara iri mu mujyi wa Kigali wa amafaranga uri kwa leta imbere yanjye utandishye n'ubura pa kwa byoroshye yatari ubu wari ugiye guhitumwamo nk'agaki oya kubeshye cyo koze buri ari umwe uyu munsi kire ijoro ari bonetse gahunda ubu ngo umuntu wari wicuye ari ukuntu wendiye munsi gusekera cyangwa imana ikagutekerezaho ntago buriya babyita nk'ubuhemu none nimba imana ibimekereje ikavuga tumujene kubwo uriya mujene agiye kuguca bigukorere abari igeno ry'imana namagambo yose mvuze nk'ayo bagomba rimwe ahubwo wazi wakuye icyo gitafu cyawe mwana ngo za oya borete habanza yama abantu bareba kuko nayataye bareba oboza bo yame ntacyo tuvugane mbwira oboza santana bro Ah, umusaza bimeze bite? Twaraburanye ndaje nkurebe. Ndabona n'uwese wundi ndabona urimo urarisoma. Reka nshaka umu agent mani, reka nshaka umu agent ndayafite ntari bindaza kuyaguye. Ndayagushyiraho mpite nyakoherereza. No. Haribi. Akagenda sari fotografa ni byagoranye kurushaho aya mafaranga ahubwo sahantu ko ariho nkoreye umufuka saha nkoreye umufuka koko nje ndi kuvugana n'umuntu kuri telefone hari umusaza hari abanezerewe tuntu ntayo ahangaha se urumva manutse ndi kuvugira kuri telefone hari umuntu twavuganaga rero ahangaha niwo nkoreye mu mufuka kandi nari mfite inoti mu mufuka ushaka kureba amasa nta zino natahe kandi ahangaha ariho nkoreye umufuka nari nyafite umufuka nje mvuga ngo ngiye kumu ajenti nari ngiye koherereza umuntu amafaranga nari ngiye kuyaha umu ajenti ayashyire kuri telefone nyamwoherereza oya nari nyafite umufuka ndi gushaka umu ajenti ngo nyashyire kuri telefone nyamwoherereza oya ntabwo ari ibyo ndimo rwose kandi ahantu nyataye ni ahangaha pe sister ko ari wowe muntu wari wicaye ahangaha koko nyine se ko ahangaha ari wo nkoreye umuvuga kandi ngarukanye n'uriya mugabo mu kuva ahangaha aramita ngarukana n'uyu mugabo ubwo nkoze umufuka mpita nyabura kandi aha niwo nkoreye umufuka kandi manutse hariya hari umusaza uri kumvugisha ambwira ngo mugurire agacupa ndamubwira ari ndaje sintu rusa hariya mu ndeba se ahubwo ushaka iki shari wanjye ushaka nimero ibyo natayeho ntabyo nzi ibyo natayeho wibimbarizaho ntabwo ntabwo ari nimero pe ntabwo ari nimero ntatoye cyane ya sisita wamfashije koko bitanu ko ari byo nacungiragaho nanjye ni ukuri ntabyo pe wamfashije kwereka kuko aha niho nkoreye mu mufuka nta handi hantu nigeze njya niba ushaka no kunyiyongoza ahubwo bivuge neza aba ntabwo ari ibyo kukwiyongoza nshaka kukwiyongoza nabikubwira neza ntabwo naza mvuga nonese ubwo naza mvuga ngo ntaye amafaranga kugira ngo ngufatishe rero ni amafaranga yawe ntoraguye wamfashije koko ukabyara we
ntabwo nawe mfashe ugende kuko se abantu b'i Kigali ko mwahindutse byagenze bite abantu b'i Kigali ko mwarakaye byagenze bite mwoka byara nirizuba amafaranga rero ndabizi ko ari wowe yatora bwije na amafaranga yawe ndabizi ko ari wowe yatora kuko hari umuntu mbonye se twebwe twaye turimo gukina twebwe twaye turimo gukina prank ni ukuvuga ngo nubundi eri ngwino man ngwino ari egera hino ngwino twebwe twaye turi gukamera n'uvanga amafaranga n'ubundi kamera yamufasha yatora oya kamera yagufasha bivaho hariko amafaranga yarabuze nanye ndabizi niko ni ngutegeshe imbwa inyama nari nayo hari yarabuze ntago namurenga ngo yaramaze kuyabarira Kigali abantu barahindutse ibintu byabaye ibindi bindi byakomeje kugorana byakomeje kugorana none se waza kujya nanjye sha nta kintu se ko nta kintu nsigaranye ariko nacyo ndaza kubigukorera ndaza kubigukorera mfite bitanu gusa shaka ngukimana saza se bya bitanu nakubwiraga ndabitaye wa murezi nyatari sister yesu ashimwe meze neza se hari utuntu ntaye hafi ahangaha nzi nguje kugura amayinite nta kintu mbonye pasi koboye hariya baravuze ngo hari ikintu ngo mutoragwe na banki mpita nisaka nsanga koko hari ikintu ahubwo ntayo arye abandi wasanga hari ukuntu mwaba muntoraguriye ko wangana niwo nkoreye umufuka baba bagutoraguriye bagutoraguriye iki urumva nari mfite inoti ya bitanu mu mufuka turi umukobwa twari turi kuvugana nari niwo mbwira ko ariyo mafaranga mfite n'ubundi ariko nari ngiye kumuhaho kugira ngo nawe arebe ko Kigali yayibamo umunsi umwe ariko ngeze aha niho niwo nkoreye mu mufuka n'undi mubwira kandi nta wundi muntu uciye ahangaha pe kandi abatipe duhuye hariya mpita ngaruka bumvishe ndi kuvuga kuri telefone bati cyangwa niwe babatoragura hano urumva ko wowe rwose ushobora kuba uyatoraguye ariko nkubaze wa mugabo sibyo ikintu kimwe uruzuye uratekereza cyangwa ubwenge bwawe bwaratokoye cyangwa wakubise umutwe ku ibuye ubu uraje unciyeho nta kuza ngo ngende ngo nkuhereze amayinite uragarutse uzanye urutwe gusa ngo ngende ngo natoragure amafaranga yawe ntabwo nari ngiye kugura amayinite urarinda mbaze ngo ngende ngo nagutoragure amafaranga ngende nshinzwe gutoragura amafaranga mu muhanda aha ngaha uravuga ngo nta wundi muntu uhari izi si imodoka basanga ubu imodoka yatoragura amafaranga azaza muri hanyuma ni njyewe wenyine nta kazi ngira nshinzwe gutoraga amafaranga y'ibicucu biciyeho byose ariko se ko nuko twari dutangiye tuganira neza ko nguciye ahangaha ngakorera ntayo natoraguye winjagaraga tumweje ati hano sinshinzwe kureba ibintu by'ibigori bigenda bita amafaranga ngo byayataye ngo byayo ngo nayatoraguye ibyo ntago ari akazi kanjye nari ngize ngo uje no kugura amayinite umuntu w'umuhungu nkawe ubundi uraza rwose ngo batoragure aha ngaha mu muhanda ubundi hari mama wawe uhari ku buryo uza gutera imuhe hano wowe se guta wowe ntago wowe kuva wabaho ntago urata amafaranga nayo atasabwa nagira ubwo bwenge bukeya buntu ubwonko bwatokowe ku buryo nza kukubwira ngo nataye amafaranga amafaranga se ni sumu ya panya ni side ni iki uza kubaza ngo umuntu yatoraguye bivuze ngo ni uburozi nibura bataye ntago se abantu b'i Kigali ko mwarakaye mwabaye hanyuma wowe uri guseka siko njyewe njye neza mushaka kuvuga neza cyangwa unarirenge nta nubwo birande wamfashije wowe ukabyaraye wa mubyeyi we ese ndi kubwira ugiye kubyara se ngo ufashe ko ari ahangaha nyataye koko umva reka kubimbuza abakiriya niba uri kuvuga amahomvo mva imbere mvana ngo twimbere ugende uje gushaka amafaranga yawe wabuze hano ntabwo yoroshye eri ngwino mani ngwino ngwereke ngwino mani sista n'ubundi
twari turimo gusoma no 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 twari tubishaka twari muze ngo nubundi kamera yakubonye yatoragwa hanyuma niba yambonye nyina amafaranga mwari muri kumviriza mwari muri gukina mubishaka sibyo none nanyu nayo atoye mbishaka sibyo buri hano I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Tatu hobwo yemereza bibiri byanye nkereza bitanu no bibirumva imbere. Yese ndakugira. Gaza ntacyo zana mvunjisha hano muri boutique. Aya kareka banzu bo hari ka shariko. Ngese urabona. Zana ndayago none se dore turi imbere ya kamera no. Kamera ariko ni igiki? Ndabikora kamera. Nyamwe ikoze mwabisiba mereza bibiri byanye nkereza bitanu rwe kunza nayo. Ngire zana mvunjije do nta yandi mafaranga. Gendo yabake ni hari ya urayagendo yabahe ba. Nta mafaranga mfite hano. Ndarira shaba mugabo. Sigira iyo telefone ngiye ndiye. No no no. Sigira telefone ngiye ndiye kuvunjisha. Sigira saha rero. Ndavunjisha hano. Okay. Ngamfata akaboko kuvunjisha basi. Sawa. Hano tuvunjisha. Tugenda nyine tuvunjisha. Nyine yatange batuvunjira. Yewe gayo. Alright guys, mwakoze cyane kubana natwe ngira ngo mwabonye ukuntu abantu bagiye batandukanye bagiye babyitwaramo ariko aho dusorejeho ni ibindi bindi. Ukobwe ibintu dukoreye na kamaramaza. Bibira bidukuyemo. Ebana bibire bidukuyemo umukobwa ahangaha nta mikino ariko nyine nubundi nta kundi ubwo tugiye kuyatanga cyane dukomeze tugende tubana kuri The Choice Live ukabiri rero nge DJ Mubera umuhungu cyane cyane ciao ciao The Choice Live.